Ha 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 ha. Woo! Yes, Kigali, ikivanyo kabisa. Tego chiza cha Odette ngwema munyagabo kabisa teye ubwoba tsinda Penarite nziza cyane kabisa. Ah, attention, attention. Oh la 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 la. AS Kigali women football kebe chimwe ekipe ya payeri ubusa. Korera no ko gahunda zimeza tansiyo ka turebe hagati mu kibuga pisaroga international brundiani namba ku rugamba tansiyo dujani pina ba muvana ho bivuze cyane kipe ya esdogera ashaka gusatira reyo ikayisatira mu byukuri ubu tuvugana hagati ya ekipe ya Rayon Sports n'ekipe ya AS Kigali z'abana batagarugore harimo difira manota agera kuri abiri ariko kubera AS Kigali yatsinze nubwo tutarabikonfirma ko cyacyo cyo cyambere ubu hagiyemo difera y'amanota ngahe na ahubwo nabire nitsinda itajya mu difera amanota abiri ubwo rero no kugahunda zimeze ala la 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 kuko rero yaratakaje ubundi kunyemera hari amajyaruguru rwose mu za gicumbi bari bagiceyo ubwo rero rwose umutoza Saida ufashe ikipe ya AS Kigali nyine byagateganyo fitness coach ekipe ya AS Kigali men football club Saida iraba ari match ya kabiri atsinza konveka ko match ya mbere atsinze ikipe ya sport ku gikombe cya Heroes Hilo Cup gikombe cy'intwari atsinze ikipe ya sport itego kimwe kubusa atwara icyo gikombe rero iyi ni match ya kabiri nyuma yo kubatandukana n'umutoza mukuru Theogene Mukamusoni Mukamusonera nyuma y'ibibazo ABCD and EFG inbox me urumva ubwo rero rwose ekipe ya AS za Kigali komeje kugenda ire buryo cyasatire ekipe ya Rayon Sport de itakaza gato hey ini pressure yishyize byararangiye birangira bice sha kwa bimeze ukundi bambana bimeze ukundi Atansere katrebe gunde gonandi ya muti Maria Florentine. Chumi paska Odette, Odette ndetse na Louise Florentine muti ma ya Florentine. Atansere chumi paska Kazungu Kaliste, Kazungu Kaliste. Atansio penetra hariya kabisa reka turebe Odette arakwica ngwema ishobora tari katera gashoti ko shoti gato cyane kabisa. Tera gashoti gato cyane kabisa kabisa kabisa. Tista shot de mic. Tushimire Anastash Tistash of the Mike Gisiga Guruka Rumva reka mbanze mbakubita ipeno ubwo ndazo garuka mu cyaka kabiri turebe uko gahunda zimeze niba ndi bwonje ngashyira mu bindi byinshi cyane ariko mbise gureho iyi match yo kwicisha kuri AS Kigali Women Football TV ariko nago byakunze cyane iki mutaramo ari budukora streaming kabisa agize traffic jam bisa amasara mufata kabisa yaraturutse bugesera amasara mufata bite bibazo ubwo rero tuzagaruke ku munsi Yesu we ye ducayicaga umuntu arabakashaje hariya dujani yabinjanyara baramukashaje hariya uri kumva rero nago mwabonye iyi live nyine kuri channel ya AS Kigali ya AS Kigali nyine women football club ariko izindi muzazabona rwose iyo niyo mungenge iyo niyo iyo niyo case iri behind rero nizere ko ikindi gihe bizagenda neza cyane atansere ka turebe sifa kora umupira neza cyane atimba atene kabisa fanga fanga amaguru ariya atansere ka turebe sifa mayi nga abakobwara kuna makosta bari bakoze baho ala la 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 takimana njene nyine ko nyine ari umuhanga awonde yabigoranye sore kambe pari cyangwa mukore subscription kugira ngo ibintu bigende neza cyane nita Tista Show the Mic Imani komeze guhereze umugisha stash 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 kuka kuka kuka